twibuka igishimo twatanze, imvune zatuzonze, ingoma zireze twakoze, ariko mukanga kwemera kugeza na n'ubu. Oh yeah, semuzemera twahuye. I cried when you passed away. I still cry today. Although I loved you dearly, I couldn't make you stay. A golden heart stopped beating, hard-working hands at rest. God broke my heart to prove to me he only takes the best. Keep this TikTok going for anyone in heaven that you've loved. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Umupira numva senzakina umupira. Uramutse ubwiwe ko usigaje umunsi umwe wo kubaho, ni iki kintu wakora muri uwo munsi wose? Nanezerwa, nakwishima, mbese na making sure ko nezerewe pe. Jewe swat natumiza inshuti y'abavandimwe tukagira ibyo bihe, tugatarama, tukaririmba, tukabyina, tugakora iki. Kuko one thing is for sure, nabangiye mu ijuru. Yuri kwite. I'm a Sabelez. Oyan. Akenshi tujya twibagirwa ko tuzapfa, ugasanga turi mu makimbirane adafite akamaro, turi gupfa iby'iyi si, ubuceri, turi gupfa ibintu by'amatiku bitumvikana. Ariko iyo wibutse kuzapfa bura tugiye tubyibuka, iyo byibutse bituma turushaho kuvuga ati ubundi turapfa iki, twagize neza kejo ntabwo umuntu aba afite garanti yuko azahageza. Twikorere neza uyu munsi, twitahire mu mahoro. Nyine umuntu yagiye atekereza ko azapfa, ubundi ntabwo twakabaye. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa Mana kuko ndamahoro. Umutima wanjye himbaza iyo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Shaka kukwiyereka nizirwe nawe wizire, Chumugara nshonde, chumugara ntembe, chumugara ntarage n'umunango. That's how artists great people. Umunsi uruhe muhanzi urashaka kuwowe? Ndi umuhanzi ukora umuziki wanjye nk'uko mwumva, kandi mu buryo bufasha abandi, no mu buryo bushobora kugerageza guhwitura n'abandi dukora ibintu bisa yewe bakareba mu yindi shusho. Ukaba ushaka kuwowe? N'ubundi niyo shusho nshaka ko ikomeza.
that everything will never be the same. Isi utari munyibara nkaho itariho. Iyaba mwijuru hari umunsi wo gusura, nahagera nkongera nkabona ko gasura.